Ibihe byiza cyane kuri mwebwe inshuti za Elisa TV mwaramutse neza ngiye wemeze neza cyane buri munsi mu gitondo sinzigera siba kuguhereza ibigezweho mu isi mikino ndetse n'ibintu byinshi biba byabaye namenyeho amakuru ariko byabe ninagize ubushobozi bwo kumenya amakuru ntabwo nzaza ngo nkubwire ngo inziri hano inyuma yanjye ngo barimo barayubaka ngo bahereye ngo hejuru ngo ariko ngo bazagira muri cave ngo abone kwita bayisiza ngo abone no kuzasakara ibyo ngibyo sinzabikubwira ariko ibyo mfite hamakuru nzi neza nagukamenya uko byagenze nzajya mbikubwira wowe ntugire ikibazo uyu munsi niba urimo urareba thumbnail niba uri gusoma title tujye kuganira ku bintu byinshi bigiye bitandukanye birimo transferi ikipe ya Rayon Sports yakoze kuri uyu wa gatatu yarangiye kuko n'umukinnyi yari imaranye igihe kigera ku minsi itanu uyu mugabo rero witwa Prince Elenga Kanga Junior yamaze gusinyira ikipe ya Rayon Sports nk'uko byatangajwe ku mbuga zabo nkoranyambaga uyu mukinnyi yari yujuje iminsi ijya kugera ku cyumweru ari hano mu gihugu cy'u Rwanda acumbikiwe n'ikipe ya Rayon Sports ariko ibiganiro byari bitaragenda neza ngo uyu mukinnyi asinye niki cyatindije ibiganiro bya Rayon Sports n'uyu mukinnyi uyu mukinnyi ni umukinnyi waje mu gihugu cy'u Rwanda mbere na mbere mbere yuko aza mu gihugu cy'u Rwanda ikipe ya Rayon Sports yakoranye n'umuntu witwa Julien Mete Mete ukwezi kwa gatanu shampiyona irangira narabibabwiye mu kiganiro cyatambutse ko ni umugabo wagombaga kugumana n'ikipe ya Rayon Sports iyo baza kubishyira muri consideration bigakunda ariko iminsi yiwe ya nyuma ubwo ni hagati y'itariki 15 16 na 18 hafa izo tariki ntabwo yigeze abana neza n'ikipe ya Rayon Sports byatumye ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports buhitamo gutandukana nawe bakimara gutandukana nawe rero hari imishinga imwe n'imwe bari bakoranyeho iyo ni imishinga irimo no gushakisha abakinnyi igitekerezo cy'ikipe ya Rayon Sports kwari ugushaka abakinnyi bo mu gice cy'imbere gisatira ariko noneho bo kuri level yo hejuru kuko ikipe ya Rayon Sports yamisinze cyane umuntu wasimbura Ojera yamisinze cyane umuntu wasimbura Onana igice gisatira cy'ikipe ya Rayon Sports cyabuze abakinnyi bashobora gufitingamo ni muri urwo rwego rero uyu mutoza witwa Julien Mete yaganiriye n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports arababwira ngo ubwo nari muri AS Otohodoyo hari umukinnyi waje mu batop scorer mu gihugu cya Congo Brazzaville muri championnat yabo uyu mukinnyi ni umukinnyi mwiza wakina igice cyose cy'imbere gisatira bitewe naho wifuza kumukinisha yakubera nimero 10 yakubera nimero 9 yakina 7 yakina 17 ubwo mbivuze muri ya football iri classique kugira ngo buri muntu wese yumve ibyo uyu mukinnyi uyu mukinnyi ni umwe mu bakinnyi beza baranze championnat ya Congo Brazzaville muri saison 2022-2023 ari gukinda ikipe ni umukinnyi utari mukuru impamvu yababwiraga kuzana uyu mukinnyi yakuriye amakuru amenya ko ubuzima bwe muri AS Vita Club butarimo buragenda neza cyane yari yo sorti yiwe ya mbere ni umukinnyi ukiri muto wakiniye ikipe yabo yitwa CAR CAR niko bayihina akinamo umwaka umwe akinira Otohodoyo undi mwaka umwe aba top scorer akimara kuba top scorer rero AS Vita Club yahise imugura uko gusohoka kwiwe kwa mbere uyu mukinnyi yageze muri Congo biranga neza neza ubuzima buranga ahura n'umutoza twavuga utara mubereye mwiza cyane adaptation yiwe nayo ntiyakunda neza cyane ariko ku mukinnyi w'imyaka mike wari ugeze imbere y'umutoza nk'uyu nguyu batari bamenyeranye utaruza uburyo yaguzwemo kuko yaje bahamusanga haniyongeraho ikindi kintu cy'uko nyine nibwo iragisohoka mu gihugu bwa mbere uyu mukinnyi waruvuye muri Congo Brazzaville ari umutop scorer birangira byanze muri Congo ubuzima ntibwari bwiza bagiye bamugerageza kumukinisha muri buri match yose iremereye ngira ngo na match isoza sezo ya AS Vita Club yari ayirimo bakinaga igikombe cy'igihugu banatwaye uyu mukinnyi yari ahari ikipe ya Rayon Sports rero bariciye baravuga bati yego dutandukanye na Julien Mete dushwanye nawe birarangiye mariage yacu ntirangiye neza ariko se uyu mukinnyi yari yaraturangiye we ni mwiza reka twe kwizera ibyo twebwe twabonye reka twe kwizera ibyo uriya mutoza yatubwiye nibyo yatubwiraga kuri uyu mukinnyi ahubwo reka tuganire n'abantu basanzwe bamuzi n'abantu begeranye nawe ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports bwateye intambwe ya mbere bamwe mu bari mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports babaza umuntu witwa Ruvumbu Ruvumbu yasohotse muri iyi shampiyona y'u Rwanda ashwanye n'ikipe ya Rayon Sports mu mpera z'ukwezi kwa mbere gushyira ukwezi kwa kabiri niba nibuka neza bwari mu ntangiriro za phase retour
yageze muri Ice Vita Club ntari yemerewe kwisinyira ngo ahita nakina. Yasinyishijwe mbere ariko ntago yari yemerewe kwita atangira gukina kuko yari umukinnyi uvuye mu Rwanda afatiwe ibihano. Uyu mukinnyi akimara kugerayo yakoranaga imyitozo n'umuntu witwa Elenga. Yahamirije ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport kuko numwe mu bakinnyi babahakanye bimwe byo ku rwego rwo hejuru. Yarababwiye ati uyu ni umukinnyi mwiza. Uyu ni umukinnyi wo kuri level yo hejuru. Ariko arahenze kuko kuru namubonye n'ukuntu ameze no umukinnyi wo kuri level yo hejuru. Ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport buravuga buti reka twe kwizera umuntu umwe. Reka twe gufata statement y'umuntu umwe dushake n'undi muntu umwe twabaza. Ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport bwahise bubaza umuntu witwa Raoul Shungu. Legend wa Rayon, umuntu wabahaye abakinnyi benshi, ni n'umugabo yaba ari gutoza cyangwa atari gutoza n'umukongomani ureba shampiyona. Bamubajije kuri uyu mukinnyi arababwira ngo ni umukinnyi ukomeye ariko niba mwifuza kumusinyisha sinzi niba yaza muri icyo gihugu cyanyu. Abo bantu bose bakimara gukonfirima ikipe ya Rayon Sport yafashe umwanya yoherereza amasezerano y'ibanze cyangwa se draft ya contract cyangwa se pre-contract niko nabyitara ni ibintu nk'ibyo ngibyo amaterimu tekniko y'ibijyanye n'amakontra simbimetiriza cyane. Bara yamwoherereje arabanza arasoma abona ni fresh bagirana ibiganiro by'ibanze nabyo bigenda neza cyane. Hanyuma icyakurikiye ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport bwahise bwoherereza uyu mukinnyi itike y'indege. Ndi umwe mu bantu bakiriye uyu mukinnyi. Yaraje agera mu Rwanda hari mu ijoro biba ngombwa ko atabona n'ubuyobozi bwa Rayon Sport kuri uwo munsi bagombaga kubonana ku munsi bagombaga gukurikiraho. Iyo weekend yajemo abantu benshi batekerezaga ko aribwo ari buhita asinyira ikipe ya Rayon Sport ariko ntigeze asinya. Yaramaze iminsi irenga itanu iri hejuru y'itanu aryamye ku butaka bw'u Rwanda atuje ategereje ko agomba kurangizanya n'ikipe ya Rayon Sport bagasinya. Uyu mukinnyi yasinye kuri uyu wa gatatu ariko yakaba yaranasinye iki cyumweru kijya gutangira. Ku wa mbere yakaba yarasinye muri weekend yakaba yarasinye akarangizanya n'ikipe ya Rayon Sport. Ariko icyabaye ni iki? Ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport bwabwiye umukinnyi buti amafaranga twateganyaga kubona araboneka ku munsi wo ku wa mbere ariko hakaba hari ikibazo cy'uko uwo wa mbere transfer tuzakorerwa niyo muri banki bishobora kuzagorana no kuwa kabiri bikagorana bitewe n'aya makonje ari kugenda yisukiranya. Eske wakemera ukaba udusinyiye hanyuma amafaranga ku wa gatatu kazaye tuyabona? Uyu mukinnyi sinzi umuntu wamubwiye iby'amakuru y'ikijyanye n'ifaranga hano mu Rwanda, sinzi umuntu wari umuri mu matwi. Uwo ubwe yaricaye abwira ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport arababwira ngo sindi kwihuta. Nubwo mfite utubazo hari nawe yageze akajya abwira ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport ko ngo afite ibibazo ngo hari umuntu we muri famiye katwe kubigarukaho cyane ariko hari aho yageze akajya ababwira ko hari ibibazo afite muri famiye akeneye amafaranga ku buryo bwihutirwa ariko w'icyo yashakaga ni ukubanza kubona amafaranga ye hakiri kare byibuza n'ibindi byose byazaza mu ikipe ya Rayon Sport we bizaza afite amafaranga. Sinzi niba yarafashe umwanya wo gukontakta umuntu witwa Ruvumbu bakaganira akabanza kumubaza kuri situasiyo y'ibiri muri Rayon Sport. Sinzi niba ari umuntu waganiriye n'umuntu witwa Julien Mete ariko amakuru angira akavuga ko umuntu witwa Julien Mete ni umwe mu bantu bari bashyigikiye ko atagakwiye no gusinyira ikipe ya Rayon Sport kuko ku munsi wo ku wa gatanu nimugoroba nibwo ubuyobozi bw'ikipe koko uyu mukinnyi yageze mu Rwanda ku wa kane. Yego ku wa kane w'icyumweru gishize. Uyu mukinnyi akigera mu Rwanda ntigeze avugana n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport. Yagiyeho bari bamubukingiye kuryama araryama yavuganye n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport ku wa gatanu. Yaje ameze nk'uri guhindura ibyo yari yaravuganye n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport. Bigeze ku wa gatanu nimugoroba ko yavuganye n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport ku wa gatanu mu gitondo ku wa gatanu nimugoroba. Umuntu witwa Julien Mete yandikiye imwe mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport aramubwira ati mwaranyirukanye ariko nabonye mwatangiye kuzana umwe mu bakinnyi nabarangiye. Ibyo bintu ntago ari byiza. Umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport nyuma yo gukurikira ibintu yaganiriye n'umuntu witwa Elenga yahise abibona ko byanze bikunze. Ibyo ari kumubwira n'ibyo bamwumvishaga bitari buze koroha. Ni nayo mpamvu bahisemo kumubwiza ukuri yuko situasiyo imeze yose. Kwa mbere nta mafaranga wabona, kwa kabiri nta mafaranga wabona, ariko ku munsi wo kwa gatatu amafaranga wayabona. Umuntu witwa Elenga yabaye nk'utabyumva icyo gihe. Ku cyumweru no kwa gatandatu hose yari ari mu Rwanda aryamye. Kwa mbere
yageze mu nzove ho gato areba imyitozo n'abandi ariko ntigeze akora imyitozo yanze kugira igikorwa icyo ari cyo cyose cy'ikipe ya Lyon Sport agaragaramo atarabona ifaranga rye ryuzuye mbanze ndibone ninjyohereze mu rugo ibindi bizabe bizanyuma uyu mukinnyi rero kuri uyu wa gatatu ku isaha y'8 nibwo yarageze ku biro by'ikipe ya Lyon Sport bumvikanye uburyo bagomba kumwishyuramo ntigeze afata n'umwanya munini asoma contract nta mwanya munini rwose byigeze bimufata kuko contract yarayisanganywe contract yari yarayisomye na mbere hose icyabaye nuko we yicaye afata ya contract asinyira ubuyobozi bw'ikipe ya Lyon Sport ubu ni umukinnyi w'ikipe ya Lyon Sport kugeza muri sezo ya 2026 irangira nyine ubwo ni 24-25 25-26 ni sezo ebyiri yasinyiye ikipe ya Lyon Sport uyu mukinnyi w'umukongomani nari maze kubikubwira ko ni umukinnyi ukina muri ibi bice byose by'imbere bisatira yakina 7 yakina 11 hari naho yigeze gukina ari force 9 kuko muri AS Otoho Doyo agikinira Julien Mete tuganira yambwiye ko bakinaga systeme ya 3-5-2 iyo systeme uri kwikina iteye gutyo aba bakinnyi babiri baba bagiye guhagarara imbere hari abatoza bahitamo gukoresha aba winga akaba ari bakinnyi bagomba kwataka abakaba ari babiri bateganye gutyo hari n'abatoza bavuga ngo ndashyiramo umwata kumwe nzane n'umuwinga umwe mbasosiye bakine bameze kimwe uyu muwinga rero cyabakora niki uyu uri inyuma y'umwataka abagomba gukina nka wa muwinga yakirira baro mu mpande zose ariko anacting at the same time nka numero 10 y'uyu muntu uri muri ataka ibi byose rero yambwiye ko ni umukinnyi wakina muri ibyo bice bisatira ni umukinnyi waba nka numero 10 ariko agiye gukina muri iyo systeme ya 3-5-2 yaba numero 10 n'umukinnyi ukina muri icyo gice gisatira aratsinda igisigaye n'ukuza kureba niba ibitego yatsinaga muri Congo Brazzaville biri buze no gushoboka ko ashobora kuba yabitsinda mu gihugu cy'u Rwanda abamuzi abamubonye n'umukinnyi mwiza urebye amashusho ye n'umukinnyi uhamagawe mu ikipe y'igihugu shani ya 2023 yabereye muri Algeria iyi shani Congo Brazzaville yakinnye yari mu ikipe na Pavel Nzira yararimo ndibuka narebye match yabo na Nigeria match ya Congo Brazzaville na Nigeria iyi match yarayikinye match yarangiye banganya ubusa kubusa bari mu itsinda rimwe na Cameroon Nigeria na Congo Brazzaville yari amakipe atatu ari mu itsinda rimwe iryo tsinda bari sotsemo bafite inota rimwe ry'iyo match banganyije n'ikipe y'igihugu ya Nigeria na Cameroon nibo basotse muri iri tsinda ariko n'umukinnyi wakinnye match imwe match ifungura bakina na Cameroon nigeze ayikina yakinnye iyo match ya kabiri bakina n'ikipe y'igihugu ya Nigeria n'umukinnyi iyo ushobora kuza muri ekipi ya Shan babigaragaza ko ubwiza bwawe burahari igisigaye ni ukuza kureba niba bizakomerezaho no mu Rwanda hanyuma uyu munsi wo kuwa kane turiho muri iki gitondo uyu mukinnyi araza gukora imyitozo mu ikipe ya Lyon Sport kuri uyu wa kane nimugoroba ni imyitozo ari buze guhuriramo na Niyonzima Haruna byari biteganyijwe ko Haruna aza gukora kuri uyu wa gatatu ariko wubwe ku biganiro bye n'ubuyobozi bw'ikipe ya Lyon Sport yababwiye ngo no reka mbanze nduhuke madamu nongere mwibutse ko ngiye mu kazi mbibutse ko bazajya bambona amasaha make ashoboka sabaga gushya bande kure ngende mbabwire ko akazi katangiye imirimo yatangiye ubuzima bwabaye ubundi bundi uyu mugabo rero witwa Haruna Niyonzima n'umuntu witwa Elenga Kanga baraza gukora imyitozo kuri uyu wa kane ubwo twavuga ko ikipe ya Lyon Sport ku kigero cya 80% ubisa niyo amaze kuzura niba turimo turavuga muwinga wamaze kuza Haruna yakina urundi ruhande Mediano yaruzuye si byo kugarukaho cyane defense ni gutyo igisigaye ni ukumenya ngo ninde uzatakira ikipe ya Lyon Sport ariko ku makuru mfite this weekend iyi weekend turimo turajyamo iyi weekend all ku munsi wo kwa mbere nibiri buze kurenga ikipe ya Lyon Sport itabonye umwataka hari ibiganiro barimo n'abakinnyi bagiye batandukanye baremereye Lyon Sport irifuza umwataka ushobora gukora ibitego 20 wa mwataka wakizera ko akugarantisa ibitego 20 niyo ba mediateri baba badatsinda cyane ariko byibuze abafite abawinga bamwunganira ku bitego bice 17 ifite power play ishobora kugutsindira ibitego 10 nawe byashoboka ariko byibuze bagire umu striker bashobora kuriraingaho
watsinda ibitego 20 watsinda ibitego 18 iyo turimo turavuga ibitego 20 ashobora gutsinda 15 muri championnat akaba yatsinda 5 muri Peace Cup imibare nk'iyo ngiyo ni ikipe ya Lyon Sport ikeneye kuko ijya gutwara Peace Cup baheruka gutwara batwaranye n'umutoza hari ingingo bari bafite umukinnyi nka Onana bari yakoze muri sezo ibitego 23 niba mbibaze neza oya 21 kuko yatsinze ibitego 16 muri championnat atsinda ibitego 5 muri Peace Cup ibitego ikipe ya Lyon Sport irabikeneye ni ikipe imenyereye kugira abakinnyi batsinda ese mujya mwibuka ko ikipe ya Lyon Sport seheruka gutwaramo igikombe cya championnat yari ifite top scorer na co top scorer umukinnyi watsinze ibitego byinshi n'umukurikira bose baturukaga mu ikipe ya Lyon Sport ni nayo mpamvu rero ikipe ya Lyon Sport iraviza kukuba yagira umukinnyi utsinda ibitego nk'ibyo ngibyo tsinda ibitego 20 tsinda ibitego 15 tsinda ibitego 18 ibintu nk'ibyo ngibyo ni ikipe ya Lyon Sport rero ifite imibare iteye gutyo hanyuma rero uyu wa kane baraza gukora imyitozo mu nzove ku isaha isake n'ubwo abantu mwese mwifuza kureba imyitozo y'ikipe ya Lyon Sport iraza kubiteye ityo hanyuma mbere yuko nsohoka mu ikipe ya Lyon Sport ndongera nkwibutse ko iyi weekend niyo deadline bihaye Lyon Sport izaba ifite umutoza kuwa gatandatu ku cyumweru ntabwo ashobora kugera Lyon Sport idafite umutoza hakaba n'amakuru avuga ko uyu wa kane turiho ndetse no kuwa gatanu ikipe ya Lyon Sport ishobora kurarana umutoza n'umutoza utazatoza match ya Gorilla keretse ibiganiro bigenze neza bikarangira hakiri kare nibwo ubuyobozi bw'ikipe ya Lyon Sport bwahita bubona bwahita businyisha umutoza akaba yatoza iyi match cyangwa se akaba yakicara muri stade bakareka ya Bonga kayitoza ariko iyi weekend niyo deadline bihaye kugira ngo baze kurangizanya n'umutoza be byavuye mu nzira ibintu bigende gutya umutoza aboneke hakiri kare niyo mpamvu rero kuri match yo kuwa gatandatu ari surprise eshatu zishobora kugaragara iya mbere niyo y'umutoza n'uzamwungiriza ibyo ubanza usurinye akantu harimo n'amasura ashobora kuzaba yicaye muri stade y'abataka b'ikipe ya Lyon Sport bashobora kuba bazayikinira muri sezo zizakurikira ibi bishobora kuba cyangwa bigahinduka komeza ujye ubana natwe buri munsi nibwo uzamenya niba iba ari byo neza 100% kuko uko iminsi igenda iz'iminsi bibitse amakuru menshi cyane nibwo tuzagenda tugira bimwe tugenda turirizinga kuri ikipe ya Lyon Sport hanyuma ubwo turi ku munsi wo kwa kane ariko nongere ngibutse ko ku munsi wo kwa gatanu hari match izaba ari nziza cyane ya APR na Al Hilal Omdurman ni match nziza APR igiye kubona igipimo cyiza cyane byo kuri level yo hejuru nimvuga igipimo cyiza ariko mvuga igipimo cyiza APR igiye gukina n'ikipe ya mbere muri Sudani imwe mu ekipa afite abakinnyi beza imwe mu ekipa guhereza challenge yo ku rwego rw'ejuru niyo kipe yo na APR zihabwa amahirwe yo kuba zagira ku mukino wa nyuma imwe muri kaba yatwara igikombe nge natekerezaga ko bibaye byiza nk'inzira yiza kubusanamo gake twari buze kugira finali ryoshye cyane byo ku rwego rw'ejuru yise Kafa Kagame Cup iri kubera mu gihugu cya Tanzania ariko byabaye ibibazo amakipe abiri aremereye agiye guhurira muri kimwe cya kabiri APR versus Al Hilal ni match izaba kuri uyu wa gatanu ku isaha y'9 ni match igiye kuba abakunzi b'ikipe ya APR ari ibibazo bimwe barimo baribaza why kuki umukinnyi nka Lamptey atarimo araza mu kibuga nimero 10 yaguzwe n'ikipe ya APR abantu bose bavuga ngo destination aho uvuye ni heza dukeneye kuza kukubona uri mu kibuga ariko so far match zibaye 3 za APR yagaragaye muri imwe nayo nta match n'imwe yari yabanzamo n'umukinnyi aba bakinnyi babaza umupira ni abantu bapfa no mu mutwe vuba kugurwa wizewe gutya kugurwa wiyumva nk'umukinnyi uri kuri level yo hejuru uje kuyobora project y'ikipe ukisanga imikino itatu nta starting lineup wari wabona ikindi cyaba ari ikibazo ku bakinnyi birasaba imbaraga nyinshi cyane kugira ngo umukinnyi nk'uyu aze kongera yiyumvemo nk'uko yaje irushanwa nk'iri mpuzamahanga irushanwa riremereye irushanwa abafana b'ikipe ya APR bafite amatsiko yo kumurebamo ariko bikaba birangiye atarakina match nimwe byuze ngo akine iminota 70 akabazo
iyi EPL turimo turavuga nuza kuyitegereza neza abakinnyi b'abanyamahanga bafitiwe icyizere wandure mu maso kwavuga ngo uyu muntu afitiwe icyizere uwa mbere wavuga ufitiwe icyizere n'uyu muntu witwa Dauda uyu mediateur wabo uyu mu mediateur ikintu kigaragaza ko afitiwe icyizere buri match yose kuko aba batoza abazungu bafite ibintu bagenderaho niba hari umuntu uje mu myitozo yanjye akaza atinze hari abantu natangiranye nabo hari abantu twari turi kumwe hari abantu twatangiranye pre-season reka uyu muntu ne guhita mushyiramo nzagenda muzana gake gake iminota umuntu witwa Dauda arimo arahabwa irimo iragenda yiyongera itarenze 20 ku mukino wa mbere itarenze 30 ku mukino wa kabiri umukino wa gatatu wa Sport Club Villa yakinye igice cya kabiri cyose iminota yamaze kuba 45 niteguye ko muri match izaba kuri uyu wa gatanu ya Al Hilal ntimuzatungurwe mubonye uyu mukinnyi witwa Dauda akinye iyi match akaba yabona n'umwanya wo kubanzamo kuko imibare ikiri kwerekana umutoza Darkonovic amufitiye icyizere ni wa muntu urimo urareba umukinnyi akavuga ngo uyu muntu ni umukinnyi mwiza ariko ntarabona fitness ntaragera kuri level imwe n'abandi ariko iminota arimo aragenda muhereza iragaragaza icyizere amufitiye 10, 20, 48 urumva iyo progress irimo urimo urayumva 10, 20, 48 iminota yazamutse yatangiye kuba myinshi ibi byose rero byatangiye kuba mu ikipe umukinnyi urimo uragenda akoreshwa muri ubwo buryo umutoza aramugaragariza icyizere kidasanzwe amufitiye ni umukinnyi rero nge niteguye ko ari buze kuba ari mwiza ni umukinnyi ntekereza ko bishoboka cyane ko byavuba cyane ari buze kubona umwanya ubanza mu kibuga ariko abandi banyamahanga bari mu defenseur witwa Alium Swane bari mu muntu witwa Lamptey uyu mwataka nawe ntago biraza cyane ariko process y'uburyo arimo aragenda ahabwa umwanya biragaragara ko ni ubwo uzivana mu kibuga we ubwe ni uzivana mu kibuga kuko nka match ya Sport Club Villa twabonye yaje mu kibuga hakiri kare cyane nabo yakinye iminota myinshi kinyi gice cya kabiri cyose biragaragara ko umutoza ku bakinnyi bashya abo yiyumvishemo kurusha abandi abo yaboneye umwanya wo kubitondera ba bantu avuga ngo this is the perfect signings harimo uyu muntu witwa Dauda hakaza n'uyu mwataka witwa Mamadou Sy sinzi niba ariko babivuga uyu munyamurutani aba nibo bakinnyi babiri bigaragara ko ku ikarita ye yamaze kuvivura ese burimo murabibona ko hari naho bigera bigaragara ko umukinnyi yagakwiye gusimbuzwa akajyamo cyane cyane nko kuri uyu Lamptey ariko bikarangira atagiye mu kibuga fata nka match ya Sport Club Villa iminota 90 yose ntigeze yinjira mu kibuga ntiyigeze akandagira mu kibuga match zibaye eshatu wa mukinnyi wari inyenyeri wahawe amafaranga menshi kuruta abandi bose baje ntarakandagira mu kibuga na rimwe ese Darkonovic dutangire tumwite Cyril Projet parti ya kabiri ibi nabyo ni ibintu byo kurebaho ibi ni ibintu byo kureba sinzi niba bizakunda kubana n'ubuyobozi bw'ikipe EPR yarabimeze gutya sinzi niba ubuyobozi bw'ikipe EPR yarabuzareka bugahomba all bazatanga itegeko ry'uko uyu muntu ajya mu kibuga ariko nanone ntashobora kuvugana n'umutoza urimo uratsinda umutoza urimo uratsinda uramureka nta kintu na kimwe mwavugana niba kubwiye ngo uyu muntu ntazakina ntabwo agomba gukina nyine kuko warimo aratsinda imibare ye birakunda arimo aratsinda binameze neza cyane so ubwo reka tuze guhura mu kanya gato ngiye ku myitozo turaza kubaha akavideo k'imyitozo turaza kubereka imyitozo ya Haruna na Didinho umukinnyi mushya w'ikipe ya Rayon Sport abakinnyi bombi baraza gukora imyitozo kuri uyu wa kane reka mbashimire muze kugira umunsi mwiza cyane mwari kumwe nanjye Vasili ni Wasili mwakoze cyane kubana natwe muri Wasili's Show muri episode yacu ya kane tuzegura muri episode ya gatanu.